koko nibyo nta muntu utagira amakosa, nta muntu udacumura, ndabizi koko nta muntu waba umwere, ariko koko uri pasiteri warasengewe, wambaye ingoro, uragabura iby'Imana, hari imbere abantu bagwicyura nk'umukozi w'Imana, ni wowe uri mu majipo y'abadamu, ni wowe abana b'abandi wabamaze wabateye amada. Ariko reka mbabwire, iyo ni Imana ukorera cyangwa ni Satani ukorera mu izina rya Yesu? Yes, tusanzwe tuziranye. Deya tungu wumvuye gutanga ikiganiro, ngiye kubona mbona muri message aranyohereje message arambwira ati ambara akajipo kagufi wifotora unyoherereze. Noneho ndabisoma, mbisomye numva ndikanze, ndavuga nambara akajipo kagufi nifotoze noherereze pasiteri. Nto ndibaza ndi pasiteri ni daimoni ni ndabizi kuzabyumva, ariko ngewe nikomeze ndabivuga njya mbivuga. So noneho mwohereza message namubwira ni pastor, iyi message yayobye ni yanjye ishatse kuvuga ngo yiwowe ngo pardon ngo madango rwose ngo mbabarira ngo nari nkohereje ngo kugira ngo ni filime turimo gukina Joy Murenzi. Ariko reka tubanze tubasengera Imana kugira ngo wa mushumba we ushaka guhinduka unabishoboye wasubiramo aya magambo kongera ugakizwa bukerega. Ntago biteye isoni rero wa mupasiteri we wayobye ukaba none wumva yenda wongeye kuyoboka, nukuri turakwinjiza kugira ngo usubiremo amagambo uvuga ngo mwami Yesu. Shuti bakunzi ba Kiana TV, amoro y'Imana nakomeze abane namwe. Ngiye muri kumwe rero ni Gatama David, turabasuhuje aho muri, haba muri Kongo, Burundi, Tanzania, muri Afrika no mu mbibi turabasuhuje. Nanjye ndabashuhuje, ahubwo Gatama nukuri biranejeje, abandi babanza mu Burayi ntago babanza muri Afrika. Oya, umuntu agomba kubanza iwacu. Yeah, true. Nanjye nicyo cyakinyobera, ujya kumva umurago ngo ndashuza muri Australia kandi atabanje n'aba Uganda. Nanjye rero ndabashuhuje, amazina yanjye ni Joy Murenzi, kandi ngabashimiye ubuyobozi bwa Kiana TV show kuba mwaduhaye ijambo uyu munsi kugira ngo dushobore kugira icyo tuganira namwe n'abakunzi banyu. Reka tubanze twiragize Imana niba ntacyo bigutwaye. Nibyo dusenge zerera mbere Imana. Okay, Data mu izina rya Yesu Kristo umwana w'intama w'Imana, duciye bugufi turakwinjiza kugira ngo umukunzi mwiza urukubane natwe muri kiganiro tugiye gukora, kandi ibyo turuvuga byose biba atari by'amarangamutima yacu, ahubwo bari ibiguturutseho umukunzi mwiza kugira ngo bigende bigira icyo bihindura mu bari butwumve. Mwami mwiza ndakwinjiza kugira ngo umwuka wera w'Imana azatuganzeho, azabane natwe, kandi abadukurikirana bose mbifurije umugisha w'Imana uyu munsi, mugende muhaye muronke, ni mu izina rya Yesu Kristo nseze nizeye, amen amen amen. Buriya rero akarimbo kanya gato kuri radio kavuga iby'iwacu urakazi. Oya. Naragakundaga nkiri mutoya. Kwenda bakanyurije bose ndabibanzwe. Nguwa musaza rubera dore yambaye ipantaro ari kumwe na mukecuru agiye mu gasharu guhemba mukasine. Reka ngarukire. Ariko akafrika aravuga iby'iwacu iby'iwacu. Ariko uri n'umuhanzi. Ndahanga ndaririmba kandi no muri rusange nkunda umuziki. Imana iguha. Yego. Amakuru y'iminsi. Amakuru turashima Imana. Yego. Mbere na mbere Imana igomba gushimwa. Yego. Dore ko natangiye usenga rwose kandi Imana iguha umugisha. Iduhana n'umugisha. Rwose. Yes. Kandi tuzawubona. Cyane. Yeah. Erega nibi ni imigisha. Amen. Iyo mbona ndi muzima nawe uri muzima tukabasha kuvugana n'ubuntu bugeretse ku bundi. Yes. Uwa hari umuntu kugira ngo anyeganyege biri gusaba ngo cyane bamuhindukize, hari abari muri koma, hari n'abavuye mu mubiri, ariko twebwe nawe dukurikira turiho turahumeka, ko impamvu tubona utureba no kuhumeka. Abakunzi bacu rero mukomeze mugubwe neza ahantu muri, kandi turabakunda. Amen. Twifuza ko byibura twajya tubaha ibintu bibashimisha. Hari abantu tutasuhuje, hari abantu bo muri Canada bajya badukurikira, nabo muri Australia ndabafite inshuti zanjye. Mbese ahantu uri hose ukurikira Kiana TV show na Good Faith TV hose, mbese wumve ko tugusuje kandi tukwakira. Turabashuje koko inshuti zacu muri Canada, muri Amerika, abari muri Australia, abari muri South Africa, inshuti zanjye abari muri Kenya, aho muri hose mwumve ko muguwe neza, nabo tutavuze mudukurikirana turabashuje kandi turabakunda, kandi ineza y'Imana ikomeze kubana namwe. Yego.
Evangeliste Joy bari bagukumbuye. Kuri nanjye nari nkumbuye kuboneka kuri social. Ase ubundi kuki utajya gumpamagara? Aho gutanga ubwisobanuro byaza kutubura cyangwa bakaducishamo n'ijisho. Yego nta kibazo. Ariko ntacyo buri gihe ni iki. Igikuru nuko wampamagaye nagiga kwitaba. Kandi mwakoze rwose kwitaba. Yego. Nk'umukozi w'Imana rero tubaye ikaze ujya utuganiriza amagambo meza uhawe n'Uwiteka. Yego. N'uyu munsi turagukeneye ngo tuze kuganira muri bimwe bitandukanye umurimo w'Imana ku bakozi b'Imana se ibintu nk'ibyo ngibyo. Yego ariko ntumbaze ku mazina yabo sinya nkunda kuvuga abantu ntago nkunda kumanurana ariko nkunda guhugura mujye munyumva neza ibyo nzavuga ukumva ari ku meza rwose mujye mugerageza mwumvira umwuka w'Imana. Kumanurana ubwo ni nkuko navuga yenda ngo pastor naka ibi nibi ntago mbikunda ahubwo nakwegera nkuzi tukominikana nkakubwira nti ibi nibi wabiretse ariko iyo bibaye byinshi ugasanga bihuriyeho n'abitwa ko ari abakozi Imana benshi biba byiza iyo bivugiye muri rusange umuntu yaziyumva akareka icyo kintu ariko utameshoneze izina ry'umuntu ntago ari byiza. Ariko uramutse ubivuze wenda avuga akora nk'ibintu byiza byiza nta kibazo kubera ko iyo ari umuntu ukora ibintu byiza nta kibazo kuko ni urugero rwiza babereye abandi ibyo rero ntacyo biba bitwaye. Hanyuma muri kino gihe ubona nkunda kubona ibiganiro byawe ntabwo abakozi b'Imana urabakunda pe. Ndabakunda ab'Imana kuko by'ukuri usibye ko muri iyi minsi kumenya ab'Imana n'abatari ab'Imana biragoye ariko hari igihe usanga hari igihe ubimenya bitewe n'ibyo uwo muntu akora. Rero biragoye cyane ko nk'ubu ngubu barakubwira ngo abakozi Imana bacishije. Yego. So rero kugira ngo uzamenye umukozi Imana wacishije biragoye. Wabwirwa n'iki? Uramutse ufite umwuka wera nawe nubwo wabimenya biragoye kugira ngo umumenye. Kubu ngubu hasigaye hariho business ikomeye. Arakwinvitinga akakubwira ati ngwino uvuga ubutumwa. Wagerayo akakubwira ati uyu munsi iri teraniro ndashaka 5 miliyoni cyangwa 3. Icyo usabwa rero niwinjire 3 cyangwa 2 ngewe ndaguhamaye. Aho ntabwo mpumvishe. Okay. Nakubwiye ngo kugira ngo uzamenye abacishe biragoye. Yego. Kuko bakora ibitangaza mu izina rya Yesu. Birukana abadayimoni mu izina rya Yesu. Akora ibiri gitubwira ngo azababwira ngo sinigeze mbamenye mwankozi zibibimo. Ibyo bibi rero yavugaga ni nk'ibi ngibi nyine birimo binyura. Ayiwe mbega umuriro ujye uvuga noneho. Umuriro so rero basigaye bajya Nigeria, basigaye bajya Tanzania, basigaye bajya Uganda, basigaye bajya Kenya bagacisha. Bivuze iki? Bivuze ngo ibyo bigisha sibyo bemera. Ariko numvishe ngo n'Inyamirambo ngo hari ahantu sinza hariho nabyumvishe gutyo. Barahari baracishije ariko igitera ibyo byose bananiwe kwihangana. Niba ntaguciye mu ijambo ngo n'Inyamirambo ngo hari ahantu ngo bajyayo. Icyo nakubwira ni kimwe izi mbaraga bacisha naga ari iz'Imana. Ntabwo Imana ujya gucisha iby'Imana ni free ntabwo ujya n'ubuntu nako ntabwo ujya gutanga amafaranga ngo ubone imbaraga. Oya ahubwo abantu babaye abanebwe ntibagisenga kuko iyo usenga imbaraga z'Imana zikorera muri wowe iyo usenga ukiranuka. Ariko ndashaka kubwira babandi bemera iby'ubuntu ntimuntera amabuye ngewe nemera uko nemera. Yego sibyo. So turabizi ko ubuntu burahari Yesu Kristo yaradupfiriye koko kugira ngo natwe tugire dute tubeho mu mahoro tubabarirwe ibyaha byacu ariko ntibivuze ngo ujye uhora ubisubiramo buri gihe mwaba pastors mwabavuga ubutumwa bagenzi banyu mureke dukizwe neza mureke dukiranuke mureke tugendere mu nzira nzima kuko ntacyo bimaze kuba waratangiye neza ugasoza nabi. Ntacyo bimaze kuba waratangiye uzi ko biva ku mavi ukaba utangiye kujya gucisha kuko wabaye umunebwe ntushaka gusenga ntushaka gufata y'ibiri ntushaka kuba imbere y'Imana ntugikora iby'Imana ishaka ahubwo urashaka gukora ibyo ushaka. Nukora ibyo ushaka rero ntukora iby'Imana ishaka n'ihandi imbaraga z'Imana zikuvaho. Erega no muri Bibiliya birahari hari aho Imana yari yaravuyeho neza burundu cyane
so rero nagira ngo mbabwire rwose mwebwe muri mu nzira yo kujya gucisha n'ubu hari uwo nzi wagiye Nigeria ari mu nzira arimo aravayo ngo ntiwamuvuga warikarumye oya nta mpamvu yo kumuvuga aziyumve ariko gusa icyo nababwira ni kimwe uzacisha aya mafaranga uzayabona ariko urimo urasiga umuvumo ku bana bawe urimo urasiga umuvumo kuri uwo mugore wawe utazi ibyo ukora urimo urasiga umuvumo ku bazagukomokaho ku buvivi n'ubuvivure kuko imbuto urimo kubiba ubu ngubu izasarurwa n'abazagukomokaho hari igihe ukora abanyarwanda bavuga ngo umanika agati wicaye niyo ngo wajya kukamanura ugahaguruka so murimo murabikora fine murimo murabona amafaranga muzanakira ariko ubwo bukire buzagarukira kandi nabo musize bazapfa bashire David reka tubivuga mu mazina yabyo bazapfa kuko ibyo bintu murimo gucisha ntago muzi imbaraga zabyo fine urimo uravuga bakakubona nk'intare bavuga ngo nimwitanga amafaranga kaza wagira gutya abantu bakaga wagira gutya bari fine uzayabona ariko koko uzarya mu mahoro ibya Satani nta mugisha ubamo ibya Satani nta munezero ubamo ntawe David hari umuntu weretse kumpamagara arambwira ati mfasha gukemura iki kibazo ese ikibazo kimeze kitati mfite umugabo mfite boyfriend mfite inshuti irakize ku rwego ubwo boyfriend ubwo ni umukobwa ashaka gushaka umugabo uwo musore afite amafaranga afite ibintu byose ariko arara kumukeka mu cyumba cye nagerageje no kugura umufariso ndagenda nshyirayo matera umugabo wa undi w'umukire ufite inzu nziza ufite amadiva muri saro ufite ibintu byose ariko aho arara yes ariko aho arara ni kumukeka asenga se oya nuko abishaka yabeshye umukobwa ngo azarara ku mifariso myiza umugore yaje mu nzu ndashaka kubabwira mu bakobwa nubona umugabo nk'uwo ujye uhunga uretse no kubana n'umunyamasengesho wapi nakubwiye ngo ari mu rwego rw'abaherwe rw'abakire ni umukire muri make yes arimo aratereta umuntu bazabana ariko mu nzu ategura kuzakoreramo n'ubwo bukwe we yirarira kugakeka nta nubwo ari muri za ntebe byibura za sofa set oya niyo yarara mu ntebe asize umugore we urumva nabyo byabitse ntabwo ari umugore yari yashyira mu nzu aracyashaka ko babana yarambaza agati umuntu tubane nta bindi bintu byinshi nyuma y'uwo mukeka ubwo ashobora kuba ari kuri condition icyo nshaka nyine kugarura muri ibi ngibi ni kimwe Satani iguha condition ndaguha amafaranga urabaho neza uraba umuherwe ariko uzampa imfura yawe uzampa umugore wawe uzampa nyoko nuvuga ngo hari igitambo cy'amaraso uzatanga nuvuga ngo ya mafaranga hari imperekeza yego hari ingurane kandi iyo ngurane n'ubuzima bw'umuntu bene data nta mana iguha ngo uyiguranire umuntu yiremeye izo sadaka z'amaraso y'abantu zizabakoraho mw'abakobwa mwe nubona umugabo uteye utyo uhunga udapfa ubona umusataniste ku rwego rwo hejuru hunga udapfa ngo usubirize nangaha uzanyumva bivugiye kuri Kiana TV show sinzi niba uzanakira no kuri good face cyangwa kuri kiyaga simbizi yes so icyo navuga ni iki umuntu uzanyumva rubyiruko muhumuke hari ikiganiro njya nta kivuga ngo humuka mureke duhumuke mureke turebe kure kuko isi igeze ahantu habi kandi tageti ni mwebwe bakobwa ni mwebwe basore ni mwebwe rubyiruko niyo tageti kuko burya igihugu gifite urubyiruko rufite intumbero kigera kure twebwe turabyina tuvamo David imyaka yacu irashira ariko aba bana yes pastor mwa pastors mwe murimo muyarorobye intama murekeraho kuyobya intama it's not good amafaranga reka nkubwire uko yakuzamuruka nubwo Satani yayaguka azamuka tumbagira amaherezo uzamanuka kuko ntago uzabona ibitambo byayo bihagije kuko ihora bisaba David ariko Yesu Kristo ntago adusaba igitambo yabambwe rimwe ku musaraba yabaye igitambo nta bitambo dusaba sibyo nta maraso amena ni impamvu ki abakozi b'Imana mwataye inshingano musigaye mukora ibyangwa n'amaso y'Imana
ubusambanyi ntago ari ikibazo imbere yanyu, ubusinzi ntibukiri ikibazo imbere yanyu, ubujura ntago bukiri ikibazo imbere yanyu. Habaye iki? tukiri aho warukugu winjira mu iteraniro, none ugasanga umuntu bamugize ikigirwamana, muhaguruke ngo musuhuze dadi. Umuntu wababonye afite icyubahiro kingana gutyo, ni gute ataba dadi? Ngo ariko ngo burya ngo dadi hari igihe baba bavuga batari uwo nguwo. Ako kantu ko wari ukazi? Ako ntabwo nari nkazi, gusa icyo navuga nasubireho gato. Umukozi w'Imana w'ukuri akwiye kubaho, ariko mu kumwubaha ntago tugira papa umwe, umuremyi w'ijuru n'isi, se w'umwami wacu Yesu niwe papa, niwe papa wenyine, undi so ni wakubyaye mu mubiri. Kankubwire, kuva ku Mana ukurikira Imana ni perezida, niko njya nkunda kubivuga. Hanyuma ubwo ni mu byubahiro, abandi ni mwebwe muyoboye insengero zanyu nk'abapastors, sibyo? Kugira icyubahiro ni byiza kukiguha, nta kibazo, ariko wowe itorero ryose ryita papa wumva bitateye ikibazo? Dadi mami cyangwa se noneho kumva niba wenda ari apotre cyangwa se bishop. Ariko reka nsubize inyuma ho gato. Ibintu biraterwa n'abakristo. Abakristo nibo bagiye kwica abakozi b'Imana. Hari n'uba ari umukozi w'Imana by'ukuri, hari n'uba ari umukozi w'Imana koko afite koko karite z'abakozi b'Imana pe, ariko ugasanga barimo baramushyira ibyoya byinshi, baragutwaza Bibiliya, baragira gute bakakuzamura. Rero bene ibyo byubahiro burya biba byatewe na Satani. Satani wakoreye muri baba Kristo, barangiza ngewe bari abakristo rega baba bagiye kurengana, kandi hari izindi mbaraga wewe ubwo ndimo ndavuga ku badafite izo mbaraga. Ariko reka twigarukire ku bacishije, nibo nshaka kuvugaho uyu munsi. Niba unyumva ukumva waracishije, ndashaka kubwira ngo itangiro ryawe rwose ubuminge ukomere, ariko uzarangiza nabi, uzarangiriza nabi, uzajya amageragere, cyangwa Imana izakwica cyangwa kwicira ibyawe byose. Agize amahirwe yagira amageragere, koko mageragere ko uzi ikiza cyaho se? Ikiza cyaho barakugorora, arani mwigororero, barakugorora ukava muri cyaremwe gishya, sibyo? Ariko rwose bene data, nimugaruke ku rufatiro, mwibabanebwe, nimwongere mushake Imana, nimwongere mugaruke ku rufatiro rwa Yesu Kristo, sibyo? Musenge, imbaraga z'Imana zirahari, ntaho zagiye, kandi nizitanaza ugabura ibya Kristo, ijambo rirahari. Usome ijambo ry'Imana, rega ubuhanuzi bwa mbere n'ubu ngubu. Ubuhanuzi bwa mbere n'ubu David nibwo bijya gushaka ibyatsi, use koko uzafata ibyatsi uvange na Bibiliya koko? Ibyo bintu nibyo mwa pastors. Ariko nawe ariko urambara kwita pastor konzi ko ufite ayo mavuta. Anyize pastor uri bishop kubera ko tutazamera nk'abandi bitana ba dadi. Reka twigarukire inyuma, ndi evangelist Joy, nawe ukaba Gatama David, ibyubahiro ko tubijugunye iyo ngiyo. Ariko rwose twabwiraga abadukurikiye, kandi ibintu birahari muzabibona, tubwira n'urubyiruko, tubwira n'abadamu, cyane cyane ibintu birabe by'abadamu nkanjye, kubera ko Gatama iki gihugu cyarimo umwuka wo kuraguza no guterekera. Ngira ngo urabizi, ukurikiye ingoma ya cyami, amateka y'u Rwanda barabikoraga cyane. Uwo mwuka rero niwo waje ujya ku bakristo bacu, sibyo? Wo gushaka kumenya icyo Imana ivuga. Imana ntabwo ivuga nk'akamara Imana ugira atyo ngo vuga nyamatanga. No, ivuga ishatse, idashatse ntivuga. Kandi ntibivuze ngo ubuzima bwacu bwose ugomba kubakira ku buhanuzi. Nibubakire ku ijambo ry'Imana rizabayobora, sibyo? Nimutumenye ukuri kuzagira gute? Kuzatubatura. None se ukuri kukubatura mu bikigata? Ni mu byakubase n'ubundi. Ibyo byatubase rero ni nk'ibyo byose, byo byaba dadi na ba mami. Ariko ntago ndimo kuvuga ngo mwo kubaha, mujye mwubaha, ni byiza kubaha, abo kubahwa bubahwe. Yes. Yes. Ariko nanone ngira ngo mbwire abubahwa
bagerageza bajya babwira abakristo bo kuba icyubahiro ni cya Yesu gusa. Ibyubahiro ni icy'Imana, ntabwo dukwiriye ibyubahiro rwose pe. Turi abantu basanzwe, wa mupasiteri uri umuntu usanzwe wagiriwe ubuntu, Imana kugira umugabura w'ibyayo. Gabura rero, gabura ijambo ry'Imana, nta kindi byo kwirirwa ubwira abantu ngo ni mufata amazi muza, ufite 200 naze ansange. Gata nigeze kujya ahantu mu iteraniro barasenga, turangije umuyobozi umupasiteri aravuga ngo niba amavuta yanjye mubona muyishimiye, ufite 200, ufite 100, ufite 150, ufite 50, ufite 20, aze ansange mu biro tuvugane. Ndibaza nti nk'umuntu waje ashaka gutabarwa n'Imana muri iryo teraniro, udafite n'amafaranga 5, kandi akeneye ko byibura umugira ijambo umubwira cyangwa byibura nakuramutsa mu ntoki, nahumurizwe mu mutima. Yes, rega hano ahantu tujya tubabaye cyane. Urera niba mu by'ukuri reka tuvugisha ukuri, hari abantu babonye Yesu Kristo avuga ngo babanze bagire icyo appointment kujya mugeraho, cyangwa babanze bagire ibyo batanga kugira ngo bamubone. ntaho rwose. Ahubwo abaciriritse iyo bamugeragaho, abafarisayo bagiraga ikibazo ko uriya uribuka igihe Zakayo yuriraga igiti, Yesu ahageze aramureba ati Zakayo manuka, uyu munsi ndarari wawe. Nawe imagining wowe urabwiriza ubutumwa bwiza kandi ntukurikiza ibyo ubutumwa bwiza buvuga, urashaka ko abantu kukwegera babanza kuguha amafaranga. None si byo nibyo koko? Nanjye nkwibarize mukozi w'Imana, ntago ari byo ibintu bakwiriye kubireka. Yes, kubera ko ntago Yesu nawe ntago iyo yakizaga umuntu yaramubwiraga ngo haguruka, ikindi yes banzuzane. Ibi bintu bikwiriye gucika bene data, nukuri tubivuga ntago dushaka kumara umuntu wese wese, ndagira ngo byumvikane banabyumve neza. Ntago twanze kubaza n'ituro n'iki, oya ni bari bahe ariko kuvuga ngo kugira ngo ngusengere ngo banzuzane ntago ibyo ari byo. Twareherewe ubuntu tujye dutangira ubundi, waba uri umuhanuzi hanura udashaka indamu. Hari n'uwo numvise avuga ngo kanaka ngo namusengeye ngo ndamuhanurira ngo none dore ngo yarakize ngo ngiye ariko ngo ndacyaraho narindi. Noneho uzi ibintu basigaye bakora, yumva ko Imana ikuvuze ibintu byiza yaniza akajya inyuma ngo nanjye mbanze mbibone. Ibyo biba bihagaze nanjye mbanze mbibone, nanjye kujya inyuma akavuga ngo nibihagarare. Uhanuza amanure buhagarare nanjye mbanze ngira gute. Ari umukozi w'Imana cyane. Twabaye abakozi b'Imana tumaze kuba abarozi. Ubundi twarabahesha umugisha, ariko ubu twabaye abahesha umuvumo. Nukuri hari abantu bazerera mu butayu gatama kubera, urabona Bibiliya yavuga ngo iyo umaze kuvangura ibyaha mu bishimwa hinduka akanwa k'Imana. Nuvuga akanwa k'Imana gashobora guhesha umugisha kanavuma. Rero iyo Imana imaze kukwemera, imaze kukwemeza abantu, noneho wowe ugatangira ibiri muri wowe n'ibipfe bya kamere n'amarari n'ibindi byose. Erega katari kambwira ikintu kimwe, agakiza iyo tumaze gukizwa hari ibintu bigomba gupfa muri twebwe. Kuko iyo ukijijwe ubuje nko kuje kugororwa, guhinduka, sibyo? Ubukizwa ibyo warimo, icyaremwe gishya. So rero ikintu kiba hangaha, turakizwa tukazana bwa busambanyi, bwa bujura, bwa bubeshyi, bwa butekamutwe, ukazwe kwita mu ngoro y'Imana. Iyo ugira ubuntu Imana ikaguha iyo mpano yo guhanura, ugahanura, ukabwiriza, ukemerwa, warangiza ntusenge cyane. Iyo udasenze cyane za kamere zirabyuka zikanesha kagakiza kakurimo, zigatangira gukorera muri wowe. Ariko wibuka impano ntaho ijya, Imana yaraguhaye, ntago izakwaka. Aho rero niho havamo gutangira kuvuma, gutangira gukora ibyaha, ukavuga ati ariko ubundi niba nsambagije mukanaka mu rwego rwo kumukorera deliverance, nkaba mbona nkihanura bikavamo, nakwikomereza. Ariko reka nkubwireho nkurikira, ushobora kubuhanura bikavamo, sibyo? Uhanuriye abantu pe, ariko uri umusambanyi. Ako kabe kantu kakuriho nikazakuvaho no mu ijuru karakwanditseho. Imana izagutwika, nzajya mpora mbibabwira. Niba dukizwe neza. Hari ikindi kintu yego cyeze, ikintu bise deliverance, sibyo? Yes. Ikindi kintu ku ibintu byo gusengerana ku matelefone, video call irimo irakora ibintu biteye ubwoba. Yes.
umuntu akakubwira ngo ambura ngusengere shyiraho video call ubundi ukuremo ngusengere ngukureho iyo mikoshi yose n'ibiki yes ibyo bintu birahari ngira ngo nanjye hari umuntu ugeze kunyoberaho kandi uramuzi yaravuye mu kiganiro iwawe arampamagara yego uramuzi ntabwo namuvugira kuri oya uramuzi ahubwo yenda ushobora kuzamuhamagara ukamwicara nawe ukamubwira gata ibyo bintu biruzuye. Hari umukozi w'Imana yari afashe avuye iwanjye kunsura, agiye umukozi w'Imana aramubwira ati kora amasengesho y'iminsi 2 nzazi iwawe ngusengere ndabona ufite ikibazo gikomeye. Mbonera no kubwira abadamu duhumuke turebe kure, ntabwo ibyera byose ari amata, ntabwo profeti wese ari profete uhanura ariko ari umwere. Abenshi barahumanye. Ibi ndabivuga nta muntu ndi butunga intoki. Wavuze ko ntazi nuri buvuge. Sibyo naze nandi buvuge. Ariko reka mbabwire koko nibyo nta muntu utagira amakosa, nta muntu udacumura. Ndabizi koko nta muntu waba umwere, ariko koko uri pasteri warasengewe, wambaye ingoro, uragabura iby'Imana ari imbere abantu bagwicyura nk'umukozi w'Imana. Ni wowe uri mu majipo y'abadamu, ni wowe abana b'abandi wabamaze wabateye amada. Ariko reka mbabwire iyo ni Imana ukorera cyangwa ni Satani ukorera mu izina rya Yesu. Ngiye rwose ndashaka kubimenya. Yesu ashimwe cyane abadukurikiye. Rero ushobora kuba unkurikiye none ibyo bintu byarakubayeho. Ndakwinginze kugira ngo uhumuke. Nubwo yaba ari bishop wawe ukabona arakuganisha mu nzira mbi, wijyayo. Hari Imana iri mu ijuru, hari Imana ikubona, hari ijisho utakwihisha. Ushobora kwihisha ijisho ry'abagenzi bawe, ushobora kwihisha ijisho ry'abantu basanzwe, ariko ijisho ry'Imana ntago waryihisha. Mwene data mukozi w'Imana, vayo, garuka ku rufatiro rwa Yesu Kristo. Mbere yuko wumva kuri pasteri, banza wumve ko wanakebwe mu mutima, wavuyeyo, wavuye hahandi aho wahoze, wavuye muri bwa bujura bw'ubutekamutwe, wavuye muri bwa busambanyi, wavuye muri bya bindi byose. Mbere yuko uhagarara ku ruhimbi, banza wisuzume, uvuge ngo ese navuyeyo, ese koko bya bindi nagenderagamo nabivuyemo. Niba utarabivamo, shaka umukozi w'Imana ukurusha amavuta, ugenda gusengere. Uracyabaswe, uracyari mu bintu bibi. Nubwo ugabura iby'Imana ariko hari ahantu utaragera, mwigusha abana b'Imana. Hanyuma uwo mugabo ubundi byaje kugenda. Uwo mugabo rero sinzi ngira ngo wari wamuhaye telefone yanjye. Nene amaye nimero yawe. Yes, tusanzwe tuziranye. Hanyuma arampamagara arambwira ati ndi kumwe na Gatama David atunga umvuye gutanga ikiganiro. Ngiye kubona mbona muri message aranyohereje message arambwira ati ambara akajipo kagufi wifotora unyoherereze. Noneho ndabisoma, mbisomye numva ndikanze. Ndavuga nambara akajipo kagufi nifotoze noherereze pasteri. Nto ndibaza ni pasteri ni daimoni niki. Ndabizi kuzabyumva, ariko ngewe nikomeze ndabivuga, njya mbivuga. So noneho mwohereza message namubwira ni pastor, iyi message yayobye ni yanjye ishatse kuvuga iki? Ngo yewe ngo pardon ngo madango rwose ngo mbabarira ngo nari nkohereje ngo kugira ngo ni filime turimo gukina. Yego nibyo nshaka kubaza, ngo ni filime turimo gukina ngo tugira ngo uko umuntu yakwifataho babona naho batabona. Noneho ngo yari ari kwandika script ngo ni umuntu bakinana ngo yibeshye yari yohereje umudamu bakinana. Nibyo narimo mvuga. Ibintu tuvuga birahari namwe mu dukurikira muri izi, birahari mu matorero yose, birahari muri ADPR, birahari mu macaci yandatanu, birahari muri izi. Uri umupasiteri wamenyereye Imana, wambaye ingoro ariko nta gutinya guhemukira Imana guhamagaye. Uriyizi. Rero icyo turimo kuvuga twebwe turimo turabahugura.
reka yenda tuvuga ikintu gito abakozi Imana ahantu bahera bakavuga ngo Yesu yarabirangije ku musaraba nibyo koko ariko abaroma 5:6 havuze ngo iki kandi ndatore umutwe w'ijambo bavuze ngo ubuntu ntibuduha uburenganzira bwo gukora ibyaha. Izo mbabazi Yesu yatugiriye uko kwitanga ntabwo burimo kuguha kugira ngo ukomeze kwivugutura mu byaha mvuga ntabwo ari ubusambanyi gusa harimo no kujya gucica inzaratsi ariko ibyo bintu bibaho David koko ahubwo nshaka kumenya inzaratsi uko ziba zisa nyine ujya gucisha ukasikoroka ukabwira umupasiteri ukabwira nk'ungu ndabona watumiye umukozi w'Imana Gonzage ukamubwira uti rero ndakuzura umuririmbyi ariko nujyari ukaririmba uze no gushyiramo akantu kamwe uvuga ku kintu cyo kwitanga none abishaka uhimba karirimba kari bubatera ubwoba ni batitangare hanyuma nitwinjiza 5,000,000 ufite yawe imwe nawe mbwira Gonzage ndayifite amadeni afashaka kutangira ndashaka ko abana bagera cyangwa niba nubaka ariko kuririmba sinkangabwira abantu nge nta cyakindi ndi ubikore ariko wa pasiteri urumva udafite ubwesikoro mureke duhinduke y'Imana twemeye ni esikoro kwa turekera aho tubishyireho tubirangize ka dukomeze ngo nuko tuvuga iki tugumye dukora ibyaha ngo ubuntu busage nibikabeho haleluya reka yenda turekera aho ngaho nibikabeho reka nisubire ahantu hamwe ku bakozi b'Imana bari muri ADPR nge sinya nkunda yenda kuvuga amatora ariko uyu munsi ndarivuga kuko murabizi tubafata nk'icyitegererezo twemera yuko ADPR abantu nyene babakiranutse cyane bikurikiye n'amahame yabo yo kwambara ibirebire yo gutega ibitambaro rwose ndanabakunda nkunda ntago nigeze kujya muri ADPR kubera umusatsi wanjye abantu batangiye gutokesha hirya no hino ni hambere harabagifitemo ibyo ngibyo ariko nyine bwo niyo myumvire nabyo tugomba kububaha ko niko batojwe ariko noneho icyo nashaka kuvuga kuri itorero dufata nk'icyitegererezo dufata nk'abantu b'Imana waruzi ko mperutse kumva ubuhamya bw'umudamu umwe ni mwarimu n'umugabo we ni mwarimu ariko umugabo we ni umukire afite amafaranga menshi atanga 10 cyinshi umugabo we yabyaranye n'umuririmbyi muri iryo torero abana babiri abashumba bakuru bose barabizi ariko icyo kintu bananiye kugihandoringa kuko ntibashaka gutakaza amafaranga wabyumvise ntibashaka gutakaza amafaranga y'10 kandi aba bantu bose barasavinga muri mumwe under leadership ya ADPR aho ni mwitorero rimwe nashatse kuvuga ni babyita iki na ADPR n'iryo torero ariko muri ni itorero ryabo riri ahantu nashatse kuvuga sibyo kuvuga location ururembo ni iki sinzi uko babyita ntago njya amenya ibintu bya nkuko wavuga Kinyinya nkuko wavuga paruwasi ya paruwasi yabo niyo nashatse no nari ndimo ntanga urugero so rero wa muntu uraharuriyizi ufite amafaranga urayatanga imbere hariya n'ibintu by'ukuri ntago ari ibintu byo kufefeka ntago ari ibintu turimo kuvuga by'amafuti n'ibintu bihari yana dushobora kuzamuzana hano akagira ibyo avuga ariko sinya nkunda ibintu bihanganisha abantu gusa nubyumva bitaraza kuri social media uzagerageze ubireke ubungu aho tuganira umugore yarahukanye kandi umukozi Imana mwarimu yabivuyemo sibyo nawe umva uri mwarimu umugabo wawe nawe ni mwarimu arimo arabyarana n'umuririmbyi kandi wowe madamu mwarimu uyoboye wa muririmbyi abyaranye n'umugabo wa kabiri wabigeza hejuru baticeceka ntago bibaho ntuzana bisohore please reka mbabwire Satani igibashuka ariko yarangiza ntibahishire mubikora mwihishe yarangiza akavamo uwo mwana rero reka mbabwize ukuri mureke duhinduke rero naho ngaho ngira ngo nicyo nashaka kubwira ngira ngo ntange nk'izo ngero kugira ngo barazadukurikira bamenye ko ibyo bintu bihari ariko tubwira abantu ngo muhumuke mu matorero yose muhumuke abantu bose nubwo mubona bambaye ingoro abakozi Imana ntago bibahesha kuba bataguye mukira abi bitangaza byose mubona hari ibituruka ku Mana koko hari n'ibidaturuka ku Mana rero mureke duhumuke tumenye ibituyobya tumenye n'ibidutwara mu mugambi w'Imana ibyo bintu mubimenye rero naho ngiye nshoreje kandi Imana ikomeze kutugira neza ari wowe uzanyuvuga hinduka Imana izakugire neza ari nawe udashaka guhinduka ukomeze ubwo nyine umurongo wafashe n'uwo nguwo umenye ko ari wo kurimbuka nibahinduka naho dushoreje mukomeze mugubwe neza rero abakurikiye Kiana TV and Good Faith TV
amahoro Imana nakomeze abane namwe. Mwari kumwe na Gatama David na Evangeliste Joy Murenzi. Ariko reka tubanze tubasengera Imana kugira ngo wa mushumba we ushaka guhinduka unabishoboye wasubiramo aya magambo ukongera ugakizwa bushyerega. Ntago biteye isoni ikibi ni ugutinda, ariko wiyamye ugahindukira Imana igikubabarira ngo uzadukiza n'ibicumuro bya soko na soko uzabakiraniwe. Rero wa mupasiteri we wayobye ukaba noneho wumva yenda wongeye kuyoboka, ni ukuri turakwinjiza kugira ngo usubiremo amagambo uvuga ngo Mwami Yesu ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, unyandikure mu gitabo cy'urupfu unyandike mu cy'ubugingo none n'iteka ryose, kandi ntuzasubire ukundi. Yesu ni umwami, Yesu ni umunyembabazi, imbabazi rwose yazi kugira ahora ategereje ko twihana tugahindukira ubundi akongera akatugirira neza. Reka rero dusenge wowe unkurikira, nawe wa mudamu we ushobora kuba warabejwe n'abo basipasiteri bakagukoresha ibyangwa n'amaso y'Imana, haracyariho ibyiringiro, washobora kongera ukagaruka ugaca bugufi, ariko ntimukabemerere kubakoresha ibyo bintu, kuko mu ijuru hari Imana, ijisho ry'Imana nta muntu uryihisha, rirakubona mpaka nubwo wakingaho. Kandi reka mbabwire, ujya gukora ibi bintu ntabwo ajya ahabona, ajya ahantu hisha. Ni ukubera iki? Ni uko ari bibi. Reka dusenga. Data mu izina rya Yesu turagushimye turaguhimbaje mwami wawe, ibyo washyize ku mutima wanjye niko mbigeje ku bwoko bwawe. Ndakwingize kugira ngo warawe Isirayeli umuntu uzanyuva mwami umuye guhinduka, reka imbaraga zo guhinduka zimumanukire mwami wawe. Ndakwingize kugira ngo imbaraga zawe zimanukire umutima we Data mwiza, umuhindure abo wishimira, umuhindure abo bose bayobye inama zawe Data mwiza, reka umucyo wawe barasire. Urakoze mukunzi mwiza, waba umurikirana ariko nawe wumva hari ikintu wishinja. Ndakwingize kugira ngo uhindukire, kugira ngo ubuntu bw'Imana, kugira imbabazi z'Imana, kugira ngo ineza y'Imana, kugira ngo umugisha w'Imana nawe ukugereho. Iyo Yozefu aza kuba yariyandurije akaryamana na muka Potifa, ntago bageze ku masezerano. Mureke guhagarika amasezerano yanyu, ntago amasezerano akorana n'ibyaha. Nimureke tuve mu bidatunganye kugira ngo dusingire ubwiza bw'Imana. Murakoze, ndakwingize kugira ngo rero wowe unyumva uyu munsi ufata icyemezo cya kigabo, ufata icyemezo gikomeye wo kongera gusubirayo. Haleluya. Inyuma ni habi, ntabwo ari heza. Ihana, hindukira, kandi neza y'Imana irabana nawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo nseze nizeye, amen. Shalom shalom. Mukande subscribe kuri Kiana TV show, kandi Imana izabaha umugisha. Turemere umukozi w'Imana Gatama David.